Muraho neza. Hano kwa Rurangwa Image Studio tubafitiye serivisi z'irembo zose uko zakabaye. Byaroroshye. Cukubiri no gusiragira ujya gushaka izi serivisi ahandi kure kandi hano twazibegereje. Ubu turi kubafasha kudekarara no kwishyura ibyangombwa binyuranye birimo icyangombwa cyo gushyingirwa, icyangombwa cy'uko utakatiwe n'inkiko, icyangombwa cy'uko utuye, icyangombwa cy'amavuko, icyangombwa cy'uko uri ingaragu, ibyangombwa ndetse n'izindi nyandiko zose mwakenera zitangirwa ku irembo, byose mujye muza hano tubafashe. Mbega byiza we! Aha tubafasha kudekarara no kwishyura imisoro ya Rwanda Reveni, haba kudekarara no kwishyura umusoro ku nyungu, umusoro ku mutungo utimukanwa, umusoro w'ubukode bw'amazu ndetse n'iyindi. Usibye ibi kandi hano tubafitiye serivisi nziza za papeteri, aho tubafasha guprintinga inyandiko, gukora fotokopi. Aha kandi dutunganya za invitation na carte de service nziza cyane, yaba izo mu bukwe cyangwa mu bindi birori binyuranye. Mbega byiza we! Ni karibu mujye muza mukoreshereze invitation hano. Ku bundi busobanuro muduhamagare kuri 087 633 4349.